Muraho murakoma amashyo, gira amata n'abo kuyanywa. Ikaze ku Mateka Nyarwanda, nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuze. Umugani w'Abidihi. Abidishyi bari bafite umwami wabo, bukeye arapfa asimburwa n'umuhungu we. Uwo mwami mushya mu mategeko ye ya mbere ahamagaza umwiru ati: "Shyira ingoma ku karubanda wihe umurishyo, aho umusore wese ari mu gihugu cyanjye azanyita." Nuko umwiru abikora uko abwiwe, abasore bose basesekaraho. Umwami arabitegereza asanga nta musaza ubarangwamo. Ati: "Nuko ni byiza, icyo nabahamagariye ni ukubamenyesha ko ufite se w'umusaza wese agenda akamwica, kandi ntagire n'umwe ugira icyo avuga cyangwa ngo abaze. Nimwemere icyo mbategetse gusa, iryo ni iteka nciye." Bose ntibyabashimishije birumvikana, ariko kubera itegeko rirushiwe kuremera barumvira. Bamaze kubyemera, umwami ati: "Nimwihute mubahotore, nimumara uwo mwanda mu gihugu cyanjye mugaruke mubimenyeshe, mbone kubasobanurira amategeko mashya akwiranye n'ingoma yanjye." Bashyira nzira bajya gukora ishyano bahatiwe, bamwe bahutiraho bahotora ababyeyi babo ngo babonereho kubazungura kandi bashimishe n'uwo mwami wabo w'umusore. Abandi bafatwa n'impuhwe bibutsa akamaro k'umubyeyi, bati: "Umwami yadutegetse gutsemba ababyeyi bacu, ariko nta turora, reka tubahishe tuzavuge ko bapfuye." Nuko bacikisha ababyeyi bajya gukoresha mu kindi gihugu kibangikanye n'icyabo. Ariko umubaji w'imitima ntiyayiringanije. Bavuyeyo, umwe abwira se ibyo umwami yabategetse ati: "None sinshobora kukwica, ngwino njye kuguhisha mu buvumo, utegereze uko bizagenda nyuma, nzajya nkugemurira rwihishwa." Iminsi bahawe ishize, bose bahurira ibwami. Umwami ajya ku nteko ati: "Yemwe basore bidihi." Bati: "Karame mwidihi." "Twa dusaza mwatumazeho?" Bati: "Yego mwidihi." Umwami amaze kubona ko nta musaza usigaye uzamuvuguruza, ati: "Ubu ngiye kubaha itegeko ryanjye rishya, mwese mugomba kwemera, ntihagire n'uhigima." Bati: "Tubwire nyagasani." Ati: "Icyo nshaka ni uko icyo nzamuvuga cyose muzajya mucyemera mugira muti: 'Yego mwidihi.' Nta rindi jambo uretse kwikiriza muti: 'Yego mwidihi.'" Baremera bose icyarimwe bati: "Yego mwidihi." Abasore b'Abidishyi bamaze guhabwa itegeko rishya ntibyaca kabiri. Umwami arabahamagara ati: "Nimuze tujye guhiga." Bati: "Yego mwidihi." Umwami aranezererwa yumvise ko yumviwe. Bageze mu ishyamba bica imparage barayiheka, barahigukana, bacyura umuhigo, barasira, bahaga amayoga baranywa. Birangiye umwami ati: "Aho murabona uruno ruhu rw'imparage ukuntu ari rwiza Abidihi?" Bati: "Turabibona mwidihi." Nuko yungamo ati: "Nimwende uru ruhu rukiri rubisi, murufurebe ku mubyimba no ku maguru n'amaboko, murundodereho maze nse n'imparage." Ati: "Yego mwidihi." Abahanga mu kubarira barahashinga, barumudoderaho. Bamaze kurangiza rukiri rubisi, ati: "Aho se si byiza Abidihi?" Bati: "Yego rwose ni byiza mwidihi." Ati: "Noneho nimushyire ku zuba shyuhiye kuko rukonje." Bati: "Yego mwidihi." Ubwo uruhu rumaze kuma rutangira kumukanaga, nibwo atabaje ati: "Rurankanyaga Bidihi." Bati: "Yego ruragukanyaga mwidihi." Ati: "Hoga ndapfuye Bidihi." Bati: "Hoga urapfuye mwidihi." Ati: "Nimuntabare Bidihi." Bati: "Nibagutabare mwidihi." Ati: "Inyota iranyishe Bidihi." Bati: "Yego rwose inyota irakwishe mwidihi." Ati: "Uruhu rurumye Bidihi." Bati: "Yego nyine uruhu rurumye mwidihi." Bikomeza gutyo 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 nko gasusuruko kugeza mu mashenguruko. Barataha bagenda bavuga mu mayera ibyabaye ku mwami wabo, bose bari abasore ubwenge yari mabo. Bageze muhira wabo undi wahishe se mu buvumo ajya kumusura amugemuriye, mukamubaza amakuru y'ibwami. Umuhungu amutekereza uko byagenze kuva ku itegeko rya mbere kugeza ku muhigo no ku ruhu rw'imparage, ati: "Kandi yadutegetse ko icyo azavuga cyose nicyo tuzajya twemera. None dusize avuga ngo ahoga ndapfuye Bidihi." Natwe dutahaga urapfuye mwidishyi. Ati runyumeho mwidishyi, ati rukumeho mwidishyi, ati nimuntabare bidishyi, ati nibagutabare mwidishyi. Wa musaza arabyumvira, ati byatangiye ryari? Umubyeyi w'impuhwe n'imbabazi abwira umuhungu we ati mwabapfumwe, umwami wacu agiye gutangishwa n'ubwenge buke bwanyu. Njyane bwami wenda bazanyice, ariko njye ninsanga atarahwera ndamukiza. Nuko umuhungu aramujyana, bagezeyo basanga agiye kunogoka. Ako kanya ahamagaza umuvure awuzamo amazi, baramutera bamuryamishamo. Hashize umwanya uruhu rutangira guhehera, rurongera ruroroha, barumubambura hariruhutsa, atashye ndakize karekejwe n'umuntu mukuru. Ashima wa musore wahishe se, abaza niba hari abandi bahishe ba se ngo babahishure bagaruke mu byabo. Nuko aca iteka ati ingoma ibihumbi ntawe ugaye umusaza kuko aba afite ubwenge bw'ingoma nyinshi yariye. Nuko abakambwe batahutiweho n'urubyaro rwabo basubizwa ibyabo n'ubukuru bwabo. Urakoze cyane kuba udukurikira, waduterenga mu bitugu usangiza abandi ibi biganiro. None waduterera igikumwe hano hasi kuri subscribe, kugira no kuri like.